kuko yenda ntwitire kunegeka kurya brochette ngarenzaho mitsingi. Urugutega kurya brochette ukarenzaho ka mitsingi. Kuki sita gutegeka kumwe cyayi ukarenzaho chapati. Hanyuma se wowe iyo wowe iyo ngiye wirirwa ubunza kukita gutegeka kujya mu nkoko cyangwa mu nka ukayinzana. Undi mwanya nabonye umuti wo kuroga. Umva none ntagaruka ngo ni umurugo mwice. Nagaruka umurugo mwice. Ndashaka ko tumuhindura ikigoryi. Baza ngo gutese. Mbaza amatwi nkuteza amasawa. Ndashaka ko tumuhindura ikigoryi uti guti. Ari musaba ikiremba wajya kumurega mu kiko ko gahunda zo kubaka urugo ntazi hari. Urabyumva? None se rega biri mu nshingano zo. Iyo nshingano yamunaniye iba yamunaniye ni impamvu watanga mugatandukana. Sibyo? Icyo giro byanze bikunze uzagenda utange ikirego babone yuko icyo kintu kihutirwa urumva hari ikindi sa harimo umupasuri bikutwara iki mu gihe uwo muntu yazana kururaho ntabwo kopine wagaraha rero hari uwo witwa ngo mimi abana kopine wawe niwe usigiye ko se ubwo yabaza amakuru uwo muntu ntabwo yayobe ntabwo yayobe kuko niyo abana umwe adahari uzimpamvu mubabariye uko iyo nda izagenda ikura bizajya kugera mu mezi icyenda Gashugi na Diane bubwo baba barabimenye urumva ko icyaha kitazaba kinturutseho kandi uri umugome ndabo ntariho ntabwo ufite ewe sheri Gashugi maze guhora umbwira ngo ntushaka hano se mbwira ubundi iyo mbonye ugira rerije ugira ikihe kibona ndafurutwa urafurutwa hehe mba umubiri wose mba numva nakishimagura ayora ndebo ntariho ntabwo ufite ewe sheri ko nde sheri sheri wande se sheri wande se sheri wande ubundi ubonana agendana n'imyaka ahubwo shira washobora kuba ari umutera mwako atanisho ubuse ni gute aza mwiyimvura ibyo ngibyo se birakureba yaza mu mvura yagenda ryaje yaza kwizuba katinde yose ngo bari bari shira wawe mubwira ze yugamena namubona ka buse ni vera ndaba kutige aro shiri kugiye mu mvura oya ni sereka ture kuntu yitwa ni wa mu reka ture kuntu yitwa ntabwo kera mfaho serivere z'amabwazo aro umva nyine ni wa mu ex wawe nakubwiye nyine uruza ntesha umutwe gusa nta kindi ahubwo se kugiye mu mvura uye seri sinabikubwiye ntabwo mukunda sinzi ikiba kimuzanye ahangaha ntabwo araje kugama uya shawaje basi reka mfaye kukunyagira uya mu modoka si ni mu mvura rega wenda wagenda nyagirwe nta kibazo yo kubona ugende mu mvura rangutse Ubaho ngo mpagura ishanga nagenda. Shira watera umwako. Ndakubwiye ngo mpagura ishanga nagenda. Ibi byose si imyaka yawe se. Shira watera umwako. Kana ni kizere ifite. Wagenda kwa. Banza uramunyereka. Iyo nzi nukwereka iki? Umva je sha. Ntabwo biri. Yema ni mirenza amwe. Sajye mu mvura nawe gigendera. Yo gitegera mu. Modoka nawe rayite. Yende ngaga nako nasoka ndobaye. Iyi nzi ni yanjye. Nta muntu munsi numwe urambura mu mafaranga yo kwishyura. Mubone kugukira. Ndabaye. Halo. Halo. Wei. Yesa shi. Uri kuri ofisi? Okay. Mukaze se biragenda? Meze za nakibazo.
Awa se kwa wabuzi. Kazi kamere nabi nagiriye nkarimo kuva mu gitondo. Aba yeze njya muri pose kamere nabi. Yabana nabi tugahunda twije gutuma nkaca kuri banki ariko ubu tuvugana akabuga ni gahita nahita nyarukira kuri banki. Then leta mvugisha tubonane mu guhereza nta kibazo. Eh nta kibazo wahagira nta kibazo n'ibindi. Nta kibazo kandi byose. Eh ndategereje. Gera nta kibazo. Vira munzuru iyi myaka yawe ndahazi. Ikibazo si ukuyikuramo. Kariza yirwa ngendo yarambwiye ati nzaramuka nyikuyemo azahita ndega. Ubwo se urumva amahitamo mfite ari aya. Nonese ubwo urumva Gashugi nabimenye bizagenda bite wowe? Nabimenye ni mbe na none ngiye ahita nkuramo umwuka. Nonese ubundi ujya kubwira Kariza mu byo? Nese ni igise mbi mubwira ko yakomeje agenda agendaho. Akugenda wera birose? Yakomeje amatiriza ndabimubwira nanga nayo ubwana bwawe nyine njye ubwana se buhe nasuburumba guru kibazo cyawe nawe kiri ubwana bwinshi cyane kabisa nusu wayikuye fasha kuko urabizi uramu papa uramuzi rwose mbabarira Gashugi nago urabizi pe nusu ugashugi urumva Gashugi namukira ngewe Nese urabona njye wishimiye ko iyo ivuka Gashugi njye nkangana nawe. Wangana nawe iki uyikuyemo yabibwa n'iki? Uyikuyemo Kariza atabizi. Kariza atabizi yarambwiye ati akeneye ko nzayibyara. Uzayibyarira hese? Ubugome se? Ubugome se akusabire ku bwana. Ubu urashaka kuneza kiriya kigabo. Nese ubwo amafaranga ndagenda bite? Nini urayamereza kaza nazajya agenda yenda kubivuga muhereze bitanu. Nese ho kugira ngo abivugize isa none ubwo Gashugi amare mu mwuka. Nasubira mu mwuka ngo zabimwa kwiza ryaga. Kugeza igihe asumva neza. Ubwo si mu mwuka ngo urumva ni ubwo neza yuma bitanu bya buri munsi n'iminsi 14. Ubwo se ndashira. Urumva ngira uramu niba ipa kwa wibe. Gashugi nama. None isugu ni ubwo bigenda. Mereza amafaranga n'igende. Mbese wowe kikuraje nshinga na amafaranga. Nabwo urikumva ikibazo hano kiriwe. Ikibazo ndacyumva wo kiri none nge mbigenze ni. Kandi nashira amazi kuko atazandega.
nzazumereza ndi none yo kandi sugurumba urumba ndinza nawe nzigura ndinzakura yo umva ukuntu urimo kudidimanga njya ngo ntangwa yine yutabuta neza rutabishaka niyo se nabyo ashaka yese se none sugo kwiki wowe nizeraga iyo menya kwa rukubiza amera nari kuba narigeneye gashugi Okay.
umva nari nshaka kukureba ngo tujye kwa muganga. Ubushize nagiye kwipimisha barambwira ngo tugomba kujyana. Kwa muganga? Mbese uko ubizi ntabwo twumvikanye? Ubuse ntabwo wahita bamfunga kubera imyaka yawe? Urabizi ntufite imyaka 17. Turajya kwa muganga uragira ngo bamfungire naho bigende bite? Kuko. Ubwo rero ugomba kumereza amafaranga. Nashaka uburyo kinkini zo diru, nkashaka uburyo kimbyaranje. Ukamereza amafaranga ahagije. Ntabwo. Urambereza ngaya. Ndakwiyumva 20. Yego. Ibihumbi 20? 20 nyine, ubuse 20 z'amafaranga menshi. 20 atari n'itike. Ibihumbi 20 birimo brochette zingahe? 10. Ndazirya se ntacyo nsomesha. Ninzirya se byo ntago ndi bukenera itike. Ntacyo ndibwira 50. Umva rero gahunda ukuntu zimeze. Buri munsi ugiye kuzajya umpereza 10,000 buri munsi. Narinze kuguhamagara. 10 bya buri munsi? 10 bya buri munsi. Nta kuguhamagara ukibwiriza. Buri munsi nta n'umunsi n'umusimbutse. Ibihumbi 10 ngahita mbibona. Kuri telefone byanditseho ngo haje 10,000. Ubwo mu kwezi ni 300. Wabyumvishije. Tugura fatanye n'amezi 8 asigaye ntarabyara kugira ngo mbyare. Ubwo biraba ngahe? Amezi 8 ku kwezi ari 300. None ubyire ni 400. So? Kandi utanashyizeho ngo sinze ngo nzabyara umuhungu cyangwa umukobwa. Urumva tugomba kudekora icyumba cy'umwana kigasa neza. Ngomba kubaho neza. Nta n'ibintu byo kongera gutega ngo moto ngo biki. Nukugura imodoka yanjye. Urumva ngomba kubaho neza kugira ngo umwana azavuke neza. Ntakuzi kusetsa. Ese wewe urumva ibyo ntabishobora? Ibihumbi 10 bya buri munsi, 10 bya buri munsi. Niba utabishobora noneho ugiye kujya muri prison. Ubwo urabona ubuzima bwo muri prison aribwo bukubereye. Si byo se? Wambabariye koko. Wambabariye. Basi reka mbwire. Mbabara nzagerageza. Imbabazi he? Mbabara nzagerageza. Kizashoboka. Vuga ngo nzabikora. Ibyo kugerageza ntago mbizi. Mbabazi ziba kwa muganga. Mbabari kwa hehe? Ese twabanye nawe kugiye kumfungisha koko? Mba wabyumvishije. Gahunda nuko zimeze. Ibihumbi 10 buri munsi. Tuzagerageza nyine ubwo. Ndyanga nta kundi. Ariko nzagerageza. Uzasimbuka n'umunsi umwe sundebe. Igihe wahereye unzunguzo nzunguza nirirwa nkuririmbira indirimbo y'igitero kimwe ngo ndatwite waranze kubyemera. Ariko narabyemeye. Wabyemeye se hashize igihe kingana iki? Umva nuko bigomba kugenda. Ibihumbi 10 buri munsi. Nizere ko tubyemeranyijweho. Ntazagaruka hano nzakuvuga nabi. Bisi gifite abasoma koko. Yamamanga. Iyo uje abantu kumanga. Harimo umusoro kumanga. Yego wayisanga. Asa neza. Ese nawe yose nawe kuri wowe. Sha wapi? Meze ute se? Ni byiza sha makuru se. Ni meze. Ese kumunga. Ndi kujya aho nyegere. Nagiye kandi ugiye n'ubunga. Ndagira ngo nyegere. Bigeze amakuru. Byiza. Sha n'ubunga. Ni nari ngukunda. Ariko ntabwo nkishimiye. Abagize. Ugomba no kwishimira ibintu bitandukanye. Ariko ni mubaze ahagaritse. Kari ubwa mbere ubw'iryo jambo byarenze bite se? Nakoze iki? Nakoze akamatsiko kandi usubize. Kandi ubwiza ukuri. Utambeshye. Be. Si kumuhe umutima? Do you love me? Ubizi ndawukunda. Birenze uko ubitekereza? Ndawukunda birenze uko ubitekereza. N'umutima wawe wose? Uretse n'umutima n'umubiri wanjye wose. Nimba nkunda ni gute ushobora kumbwira ukunzaho kureba ngasanga uri kumwe n'abatipe? Ni gute ngenzaho kureba ngasanga umusore nta muri kumwe? Si nawe wagiye wumva uriya ni kagatike nyine nakubwira kirwa kanisha umutwe ahubwo nari naguhamagaye nguze nyine tuganire nyine turi kumwe nakumenye
Nu, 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 nu,
Ono taro shaka kuni chao, sabo shaka kuni chao. Ono taro shaka kuni chao. Ono taro shaka kuni chao. Ari kule mwa zaka waza kama tete. Mwa zaka waza kama tete usuli zaka nubi zokuwe. Simple. Urangi zokuwe. Urangi zokuwe. Bawa rangi zokuwe. Dia dupiki. Dia dupiki muzima. Nakugize ni kuryosha njyama erega nanjye ndagukeka nta mahoro ushobora kugira njyama ni kigamvuga ntaranyije nakugize kuburyo ushobora gufata umutsi ugashaponi ukanyica ubuze ni warunyije iyo mwigira inama yo kujya njyama ncuranye ngaho nyica basi ndiya ngaho nyica ndiya ngaho nyica sibyo ngaho nyica basi sibyo wifuza se ngaho nyica urumva ushaka kunyica Diyarumu shaka kunyica. Icyo kintu cya mbere umva yifuza kunyica. Ceceka ahunga Museveni. Nkenyekenye nkenyekenye. Ubu se urapfuye. Abona igihe wahera utera imbabazi. Ukoreye masaje y'ibirenge none urabona ngaho uri kumwe na Sisi ngo nari mwishe. Ugize Imana ari mukoreye masaje. Diya ni ikihe kintu ngo wifuza? Diya ni ikihe kintu wifuza ko nakora mu buzima bwawe? Ubundi se uryamucuramye nkande. Ubu se naryamara turinganenga sinzira. Ntiwarunyishe se? Ntiwarunyishe? Ahubwo urarose. Ndarose. Narakubwiye ngo ufite abadayimoni ugira ngo ndakubeshye. Urose upfa. Urose upfa. Ukorere masaje urote upfa. Kare kandi se nkorera masaje mama we. Mugore mwiza. Ngaho ati akira. Ngaho ukora masaje. Gizayo, gizayo, gizayo. Ukora masaje kwikoresha ya medical kutakwemo nyuze mu mwanda kandi byibuze ra ujunika esaho akoze imana kumugisha sawa akoze urakoze akoze marayika senga zanjye nsindira abanzi n'abaguzi n'abagome gusa icyo mubwiye icyo dia sinagushatse tubanye neza uzacukwa nanjye ucukwanye Niba bigezeho undyama ukandi ukanyuca. Niki kintu nakugizwe ndagutwaye kibasa. Watinze. Ndyamere basubya keza rwanda. Kuma turyamere basubiza rwanda. Waryamye? Wo waryamye urambaza icyubundi. Usanzwe ndyamisha. Nuko byagenze. Mana yanjye. Ariko rero nabikubwiye. Ubyibuke neza uvuye hano arikubwiye. Narakubwiye ngo uriya mugore umugendere gakeya haba nijoro haba ku manywa azakwica. None se nyina, nkore iki mu by'ukuri? Ni ikihe kintu nakora koko? Njye nsigaye numva mbuze nk'umusazi nkumva ngiye gupfa neza neza. Nkore iki? Igituma udapfasa ni igihe. Yari akwishe ariko ntabwo yakwishe. Banyumva neza, umva rero nkubwire gashuki. Icyo ugomba gukora nta kindi. Ibintu byawe nanjye birancanga. Ndumva aho bigera yukwiye kwiyegurira Imana. Kandi nyumve neza. Ese kusenga. Nyine wasengaga ni wasengaga kabiri ngeraho gatatu kuko niko bimeze. Ikindi kandi nawe ubwawe ugerageze guhinduka. Hinduke neza. Gerageza uhinduke nyine imibanire yawe n'uriya mugore wowe urayize. Sibyo nge ntabwo nyize. Wowe gerageza uvuga uti noneho umbwire uti mvuye aha niyemeje guhinduka. Sibyo? Kumbwira rwose narahindutse ngiye rwose narahindutse. Nahinduze rwose nzikintu ashaka njye nimba ashaka kunyica njye rwose njye nanjye rwose simbize mbere wowe rwose si iki iyo kurira imana urugo rwawe ruzabaho urabyumva gashuki ya mafite ubwoba umva se wowe uyegurira imana cyo n'ikimwe cya kabiri ugerageze uhindure mu gato cyane mu mibanire yawe nabo sibyo ubundi usenge wasenze sundi yakugira reka imana izabikora ndabyiza imana izabikora sibyo ah jamuhigira mu rugo ndagira gutya ngakubitwa inshyi iki wowe icyo nkubwiye cyo iyegurira imana ujye wisengera ubyihorere rero iyo umaze kwikoreza imitwaro yawe imana hari ikintu nayikora ubu umaze kwiyereka ko wowe nta bushobozi ugifite iyo ubwayo rero ihita imanuka ikirwanya hakubundi wamuta ngiye nkigendera ariko se n'ubu tuzaba iki mu gihe uzagenda na bariya abana se uzabashyira ba nyina uzabigenza rero ujye wibuka ko rero urugo ruri mw'abana kandi atabyaye
Nu risc cu tairul, nu cu aia, mă gau. Nu cu aia, ci cu aia. Mă gau, pire, așa. Nu mă lez. Nu mă gau. Eu n-am sunt bizin din ghi. E cu jima, n-a cu singe. Ha, bine, locul nu s-a șorul, am gol. Ca nimeni mai auza am ghi. Mina. Da, cum? Aci, să ce-am gândit cu la cozi. Pasul ani pe cum pe când te gândești la mine, mai ai de gândit, uite aici, catarica nu, ce vrei? Ai nevoie de copita zacu. Dar hei, dacă tu te zăi, tu tângi turul de ghișe mi-am usenit. La cosa? Cum te zăi în bere? Eme, ce cutarico? Nu vii, nu vii la hari. Sunt nisandura în acel. Cunosc că e fata mea, nu e mă. Ai cu se vite pe ea, mă ne brino. Ați cu adevărat și cu șuri. Are ca să vive oda. Are informații și au cu privare. Gunie. Informații. Ce au cu adevărat? Zimbi să zite. Arurabo, vahai aia. Candi umonor mai. Ntabwo yahamusanze yahasanze cyakubaza umuntu ninde uramuzi gururabo eh eka ndi ibintu byinda bo ntabyo nsi ntabwo mbizi bose base kope wa yera uramuzi ndamuzi ameza te no mutipe w'igikara ubiravura nyine munini yashije. Aya marira biraha n'agahinda waneye ko nzi ko ntacyo wamburanye ujya mu bandi wamburanye iki gituma umemukira gashuki kumemukiye ari wowe nizeraga iyo umenya ko ari uku bizamera nari kuba narigendeye gashuki kumemukiye ari wowe nizeraga kwari ukubizamera nari kuba narigendeye amafaranga uyamariye mu bagore gashugi hindukira mubyeyi gashugi hindukira papa kuko turagukeneye yeee gashugi kumemukiye ari wowe nizeraga iyo umenya ko ari uku bizamera nari kuba narigendeye gashugi.